bwarinze bucya njyewe ndi gutabaza cyane mvuga ngo muntabare muntabare. Hari ubutumwa tugufitiye ni ubutumwa bwaturutse ku bakunzi ba Afrimax TV bitewe na ya nkuru ya mbere twakoranye. Ni envelope babageneye niyo twaje tubazaniye. Murakoze cyane. Yego. Murakoze cyane ndabashimiye. Sinzi ukuntu nababwira kuba tubonye abantu babonye umubabaro twabanye nawo muri iyi myaka yose ishize tubyaye umwana. Shuti za Afrimax TV ndabasuje kandi nizere ko umumeze neza aho muri hose. Muri kumwe na Ngabo Jules Jean Pasteur ni kakazi kenshi kandi gakomeye dufite muri uyu mwaka mumaze kubimenyera. Uyu munsi twanyarukiye mu karere ka Bugesera mu burasirazuba bw'u Rwanda aho twagiye gusura wa mwana twigeze gusura mu minsi yashize warwaye biturutse ku bitewe n'ukuntu yavutse ananiwe cyane bikamugiraho ingaruka kugeza uyu munsi ndetse akaza kugenda arushaho kwangirika uko iminsi yagendaga yicuma yitwa Ivani. Turi wabo rero mu rugo turi kumwe na mama we. Muri aka kanya mwiriwe muraho mama? Muraho neza. Makuru makuru. Turashima Imana. Hari haciye iminsi mwabaye amahoro? Twabaye amahoro. Turi kubona umwaka tuwushoje muri kino gihe kitoroshye. Imana ishimwe ubwo yakomeje kubarinda kugeza uyu munsi bikaba bimeze neza. Hanyuma makuru Ivani bimeze gute? Amakuru ya Ivani araho nta kibazo. Amaze mbega iyo afite ubu ikibazo mushobora gusanga yaramutse arira yahungabanye. Mbega iyo yagize ikibazo cyo kuba atameze neza ntago arasakuza ararira agataka cyane ariko nta kibazo yaramukanye none. Mbega iyo afite akabazo mu mubiri atameze neza yarwaye mubibwirwa nuko aramuka ari kurira? Yego, iyo yaramutse afite ikibazo wenda cyo kuba atameze neza cyangwa se afite inzara hari uburyo aramuka atameze neza, ariko iyo yabashije kubona icyo afata akabasha kuba namukoreye amasuku namugezeho namubaye hafi nta bundi burwayi afite nta kibazo afite muri make muri rusange. Hanyuma mu minsi ishize twari twaje kubareba turi uko umwana ameze kuko tubona narembye ubona ko umubiri we wagiye urushaho kumera nabi bitewe no kutabona ubuvuzi buhagije bari babigaragaje ko ari ikibazo cy'ubushobozi. Nanubu niko bikimeze? Yego, nanubu niko bikimeze cyane cyane no muri iyi COVID-19 ntabwo turi kubona uburyo umugabo ibiraka yajyaga akora abasha gukora ntago ari kubikora nta nubwo abiherutse. Mbega turi kubaho kubera inshuti rimwe na rimwe igira gutya ikibuka ko turiho dufite umwana urwaye bakadusunikira isukari nuko ubuzima bugakomeza. Hanyuma nyuma yaho tuviri hangaha byagenze gute? Nyuma yaho umuviri yaha nta kibazo, ubuzima nyine twakomeje kubamo nk'uko bisanzwe nk'uko twari dusanzwe turwaza. Ibiraka byagiye biza bikeya, umugabo akabona ibiraka bikeya. Tumaze igihe nyine n'abanyeshuri bashiki b'uyu mwana nkomeza Ivani batangiye ishuri. Mbega
ibiraka byabonetse byadufashije kuba abana bashiki babasha gusubira mu ishuri babona ibikoresho ariko mu buzima busanzwe mbega n'ugukomeza umuntu agahambiranya agapfundikiranya ukareba ko umuntu aramuka ntabwo byoroshye njyewe ntabwo mbasha kuva hano kubera ko uyu mwana arembye ntabwo mbasha kumujya kure mbega mu gihe cy'amasaha cy'isaha imwe ngomba kuba ndi hafi nkamureba nkamenya uko ameze njyewe ntabwo nabashe kugira ntabwo namara isaha namugeze iruhande kumuva iruhande byo birashoboka cyane kubera ko kumukorera amasuku nta bushobozi mfite bwo kuba nabona umukozi wamuha ibyo ngomba kumuha ngo abimuhe neza nta n'ubushobozi mfite bwo kuba nahemba uwo mukozi mbega ntabwo nabona undi wabasha kumbinkorera isaha n'isaha ngomba kuba mpari muva iruhande ngiye gushaka ibyo kurya mbonye amafaranga ngiye guhaha cyangwa se nkajya kumufurira iyo myenda ubundi nkagaruka nkamureba nkamuhindukiza aho aryamye inkari hari ukuntu iyo ahamaze amasaha abiri yanyaye hari ukuntu byagiye bibaho mu myaka yashize nkibasha kujya gupagasa aho umunsi wose naba namusize abakozi bamwe badufasha mu ngo bamurangaranye nkasanga inkari zamutobaguye ku gatako agatako kagapfumagurika kakazaho uduheri hakazaho ibiheri kugeza uyu munsi maze igihe kingana gutya ntakora ntabasha kujya gupagasa hashize imyaka irenga itatu ntabwo icyo kibazo cyo gupfumagurika ku matako cyo kugira ibiheri ntabwo birongera kuko buri saha uko mukuhinduriye musiga amavuta nkongera nkamwe nkamuhindukiza nkamuhanagura neza nkamuhindurira ibyo yambaye kugira ngo atagira icyo kibazo cyo kubora aho yanyariye cyangwa se umwanda munini yabashije hanyuma uretse wenda ko ubuno burwayi yagize ari kuvuka bitewe n'uburyo yageze ku isi ananiwe nta zindi ndwara zikunze gufata Ivan zikamuzahaza mubi urebye Imana yagiye imfasha kuko nta ndwara zimwe z'abantu rusange akunda kurwara kereka iyo arwaye ibicurane cyangwa se inkorora ariko ikintu mu buzima njya nirinda ko ahura nacyo ni ikibazo cyo kuba wenda iyo nkorora yamutera nk'umuriro ukazamuka kuko iyo agize ikibazo cy'umuriro mwinshi bimutera kuba hari ukuntu agira mu gifaransa bavuga ngo ni konvirizio cyangwa se ahera umwuka akazana urufuzi sinzi ukuntu umubiri we uba wagize intege nkeya hari simbizi noneho akagira ikibazo cyo kugira guhera umwuka ubwo rero icyo kibazo njya nkimurinda cyane ariko muri kino gihe hagati y'aho muhaviriye icyo kibazo yahuye nacyo cyo kugira konvirizio agahera umwuka ubwo biba biturutse kuki n'ubundi ni umuriro wari ubiteye hariho igihe aba ari ikibazo cy'intege nkeya z'umubiri we nanone iyo nkororije ituma umuriro ugatangira kuzamuka agira konvirizio iyo konvirizio yarayigize yaheze umwuka muri kino gihe hagati ahangaha hanyuma wamugejeje kwa muganga biterwa n'iki nabashije kumugeza kwa muganga muri centre de sante h'ubuzima busanzwe rusange rw'abantu bose kubera ko ariho nishyikira niho mitiwere niho mbasha kumugeza hafi yanjye mu bushobozi mfite bingoye biragaragara ko bigoranye kuko njyagira n'ikibazo cy'umugongo maze igihe ndwaye umugongo ariko umubyeyi nyine ntabwo by'umugongo ahora bitaka buri gihe kubera ko nabyaweye umwana wamukurikiye namubyaye mbazwe
ubwo rero ikibazo cy'umugongo kijya kinyuzamo kikagaruka iyo rero kumuterura intambike kuriya nkamugeza kwa muganga ni ibintu bingora cyane hariho igihe iyo numva ntameze neza ntari ubishobore cyangwa se umugabo atari hafi hariho igihe njya ko muri farumasi kuko maze kumenyera imiti ishobora kumufasha gutuma uwo muriro ugabanuka rimwe na rimwe iyo mbonye ntabishoboye kumugeza kuri centre de santé ngura iyo miti hafi mbashe kubona uburyo bwo kuyigura noneho umuwo muriro wagwa nkamwitaho nkamushakira ibintu hafi byo kumugarurira amaraso byo kumugaburira hariho igihe najyaga nagura na iriya serumu bagura muri farumasi bafungura mu mazi hari igihe njya nyigura iyo mbona afite intege nkeya wenda ntaheruka kumugaburira indyo imeze neza nkabona ari kugenda agira intege nkeya hari igihe nyigura nkayitoba mu mazi meza noneho nkayamwirirwa nyamusuka noneho ubuyanja bwagaruka muri we nkabona muri iyo minsi ayisunitse ubuzima bwe bwagarutse uko agize ikibazo cy'umuriro mwinshi ahita amera gutyo akabura umwuka akazana urufuzi kugeza umuriro ugabanutse yego ararugira rwose ni no mu gihe afite intege nke z'umubiri atari n'umuriro igihe yagize intege nke z'umubiri n'ubundi niko bigenda ntabwo bababwiye ikibazo cyaba gituma nyine ibyo bibaho kwa muganga barabitubwiye batubwiye ko bishoboka nyine batubwiye ko ari uburwayi kera nkigifite ubushobozi nagerageje kumuvuza mu myaka ye ibiri ibanza nagerageje kumuvuriza mu bitaro bya Karayesi Ndera babashe kumunyuza mu cyuma mu mutwe bamunyujemo inshuro ebyiri bagerageza kureba ikintu cyaba kiri ku bwonko bwe basanga nta kibazo cy'igicuri twakekaga ko ari igicuri ariko bitewe n'intege nke yavutsemo niwo mwanzuro bampaye nta kimenyetso cy'igicuri babonye icyo gihe ariko ko yakundaga kubigira n'ubundi muri cya gihe cy'intege nkeya z'umubiri hari imiti bambwiraga bamuhaye bamushyize ku miti ayinywa imyaka ibiri y'abanyabicuri ariko ntago iyo miti bambwiye ko bayiha umwana imyaka ibiri ibanza nyuma bakayihagarika iyo miti rero igihe cyayo cyaje gutambuka barayihagarika noneho ngezaho uburwayi mera nk'ubumenyereye mera nk'umenyereye uburyo bimufata nubwo bamuhaye iyo miti akayinywa imyaka ibiri nta kintu byigeze bihindura byarakomeje icyo gihe n'ubundi byaragabanutse bigarutse vuba muri kino gihe kigoranye nuvuga ngo aramutse ibyo ngibyo bimubayeho nta muntu uri hafi mushobora gusanga byanarangiye kugagaraga wera bishobora kutarangira amaze kubimenyera ni nk'aho umaze kubimenyera ntago agira urufuzi nkamuba hafi nkamukuraho ibintu bimuri imyenda imuri hafi wenda ishobora kuba irimo kumupfuka nkamukorakora nkareba hagacira akanya gatoya nkabona aragarutse yego hanyuma uyu munsi rero nk'uko nabikubwiye twaje kukureba hari ubutumwa tugufitiye ni ubutumwa bwaturutse ku bakunzi ba Afrimax TV bitewe na ya nkuru ya mbere twakoranye mu minsi ishize ku bakurikira Afrimax TV ariko iri mu rurimi rw'icyongereza n'abantu bari ahantu batandukanye mu Rwanda no hanze rero hari ubutumwa nyine babageneye binyuze kuri iyo nkuru nifuzaga ko tunaguhereza uyu munsi kugira ngo burusheho kubafasha mu kwita ku mwana n'ubuzima bwe bwa buri munsi ni amverope babageneye niyo twaje tubazaniye murakoze cyane yego Imana ibahe umugisha mwinshi cyane urakoze cyane urashimira abakunzi ba Afrimax TV nibo babikoze murakoze cyane mbere na mbere mbanje gushimira abakozi mbanje gushimira mwebwe
mwansanze iwanje ntabizi ko muri buze mwarantunguye ntago kugeza uyu munsi nta nubwo narinzi ko hariho igikorwa kingana gutya abakunzi ba Freemax TV baba barakoze cyakora rwose Imana ibaho umugisha mbere na mbere ariko nanone byimazeho iyo ndashimira abantu bose bakoze kino gikorwa kitumye haboneka ubushobozi bungana gutya bwo kumba hafi bwo kumfasha uburwayi gukomezanya uburwayi bw'uyu mwana kandi rwose ndagira ngo Imana ibaho umugisha kandi isubizaho bakuye izakomeze no kubafasha mu mibereho yabo yose. Murakoze cyane gushimira nawe. Murakoze cyane nkomeje kubashimira. Usibye iki gikorwa kingana gutya mubashije kutuzanira rwose turabashimiye njye n'umuryango wanjye wose kubera ko mukomeje kutuba hafi. Imana ibaho umugisha. Ikindi kintu navuga cy'umwihariko no gushimira abantu bose muri rusange haba abo hano mu gihugu bagiye bampamagara bakanyihanganisha ibyo birahagije bindema gatima bituma muri njyewe numva nkomeye numva hari umuntu mfashije kubabaranye nanjye muri uyu mubabaro mporana igihe cyose harabare muri kino gihugu bampamagaye hari wambwiye ati mfite ubusho nta kuntu meza ariko nge nde hari ukuntu wagura gasukari hari ukuntu wagura iyo mitu ukajya ubasha guhamagara umuntu umuvandimwe hari uwagiye avuga ati akira aya mafaranga bashitse ubashe kumujyana kwa muganga ndashimira abo muri iki gihugu cy'u Rwanda ndashimira abari hirya no hino ku isi bagiye bakora ku bushobozi bwabo bagakora ku butunzi bwabo kubwo kubona iki kiganiro mwadukoreye kikagera ku isi yose. Murakoze cyane ndabashimiye sinzi ukuntu nababwira bidukoze ku mutima kuba tubonye abantu babonye umubabaro twabanye nawo muri iyi myaka yose ishize tubyaye umwana. Hanyuma tukana ku musozo n'icyo babwira abadukurikiye. Abadukurikiye bose nabasaba kujya bakomeza kugira umutima wo gufasha wo kuba hafi abantu bameze nkatwe gukomeza kugira umutima w'urukundo Imana yabahaye bakawukomeza kubera ko hari ingororano zabyo mu ijuru ku muntu wagiriye undi neza. Yego. Ikindi kintu nabasaba cy'umwihariko numva ntabasha kubonera igisubizo cyacyo mu buryo bunyoroheye ntago mbasha kumenya hirya no hino ahantu hashobora kuba hari ikigo cyakwakira umwana umeze kuriya ugeze kuri ruriya rugero rwo kugira ibibazo bigeze hariya bityo mbonye ikigo cyamwakira cyabasha kumumfasha tugafatikanya kumurera no kumubeshaho akava mu cyumba ntago mbasha urabona ko aba mu gitanda abashe kubona aho ikigo abamo kirimo abandi bana akava mu bwigunge akareba abandi bana akaba muri bo agasusuruka akaba mbega yajya mu bandi
byarushaho kumfasha cyane ku ruhande rwe cyane cyane kugira ngo arusheho kugira ibyishimo muri we no kuba hari icyo byamufasha hari icyo byamufasha rwose gisanga mu bandi no ku ruhande rw'umuryango hariho ibyo cyo byamfasha hari ukuba nabasha guhaguruka nkajya gukorera umuryango wose muri rusange kandi bitavuze ko na umwana naba mushyize ku ruhande ahubwo byamfasha kujya mbasha kumukurikirana aho baba bamwakiriye bikarushaho gufasha umuryango wose muri rusange murakoze urakoze cyane kanagushimire ko wongeye ukemera kutwakira mu rugo ukanatuganiriza wakoze cyane namwe murakoze cyane turishimye shuti za Freemax TV nkuko mwabikurikiye twaganiraga na mama Ivani nyuma yuko twamusubiye ubushize tukareba uko ameze twari twagarutse dufite n'ubutumwa twahawe na bamwe mu bakunzi ba Freemax TV bageneye uyu muryango twabubashyikirije mwabibonye turashimira mwese mubana natwe umunsi ku wundi kandi mugakora ibikorwa nk'ibi ngibi bikora ku mitima ya benshi bigafasha abababaye ndetse n'abashavuye bakongera bakamera neza bagasusuruka bakiyumva nk'abafite imiryango nubwo benshi mubikora mubikorera abantu mutazi nabo batabazi ariko uwo mutima niwo ukomeza gutuma abantu nyine bishima bamera neza turabashimira kandi dukomeza kubasaba kukomeza ndetse Imana igisubiza aho umukura mwakoze cyane mwari kumwe na Ngabo Jean Pasteur